Okay kumunsi wa none turakinjiye aracyari Ron Smith mwiza kuri microphone gahunda ni imbere cyane okay akarimba bakise Kale na Kadafi okay Kale babandi bifuza kwamamaza kuri za filime zacu hamagara kuri ya nimero yabanjeho ubu ni tukwamamarize gahunda ni imbere cyane uyu munsi tugiye kwinjira ako bise Mr Bean iyo niryo nihimbiye mwabagabo mwe Ice Man vs Bear okay ni Daphne ni kamwe konyine dutangira uramukumbajije ikibazo ntugwita nkusubiza urabizi ko ibingibi twabitegereje igihe kirekire baby ese urabyibuka bimenya ko ukunda wowe ndakwemera gapome ayiwe Kale akarimbo bakise Kale reka kave mu nzira twitangirira episode ya 5 kuri Man vs Bear mukomeje kumva kuri microphone nyirijwe ribona imitima ya benshi Ron Smith gahunda bari imbere cyane no guturuka muri Ron Smith Empire okay ni Kale kava mu nzira dutangira kamwe gusa one song to go nzajya mpura n'ibibazo ibyo ari byo byose kubera ko bwa bebe okay façon tu me touches, façon tu me tu es maman. Tu es maman. Know that you love me. Nabizi ko nkunda bebe. Nanjye nuko ariko. Know that you need me. Nabizi ko nkeneye. I need you. Ariko njyewe nuko kurenza. Ask me a question. Nuramuka ugize icyo mbaza. No guhita nkusubiza ko kanya. Ibingi urabizi ko tumaze igihe tubitekerezaho bebe. Ese urabyibuka? Ashaka kumenya ko nkukunda. Okay. Nkukunda. Okay, bakise Kale. Reka kave mu nzira twitangirira. Nakarimbo kamwe konyine. Kamwe gusa. Urabizi ko uyu munsi nagarutse. Turangiza agafilime kacu kava mu nzira aho twasoreje. Arya twasoreje we. Kuri episode ya kangahe? Munyibutse. Ya byabajabutse namwe. Kamwe konyine twitangirira. Le risque conséquence je m'en fous. Je suis Kale. Baby boy you're the man. Boy you set me on fire. Baby juste no regard. I could die for your matter. I could die for your matter. Mwabahungu munge mu proposa gutya. Mutekera aba baby agatima mushyiremo n'impeta we. Ozi ko mbonye indi kata yo guporopoza. Akabambwiye ngo poropoza ngo nuza neke. Aha. Reka nabivuga mutantera amabuye. Okay. Reka Kale ave mu nzira natwe twitangirira. Wita Daphne akarimbo ni Kale. Episode ni 5. Ntabwo turuka muri DAP TV Rwanda. Fatanya na United Street Promotion Cooperative. Aha. Reka twitangire turekane n'uyu mukobwa wisetsa gutya. Afite impamvu ari guseka natwe dutangira kacu. Yakay. Reka dutangire.